nahisemo uburyo bwa PrePex nkurikije ko ari uburyo bwiza butababaza kandi usibye ko nabukoresheje abameze nk'umuntu wavutse ariko yimereye biba byiza cyane kuko n'ubundi uramure ukabona niko yavutse ntabwo ari kimwe no bundi buryo bundi bukoreshwa. I prefer PrePex because PrePex comes faster, easy and is safe. Nkoresheje PrePex nta maraso aza, nta rushinge, nta bubabare. Yes, nicyo cyiza cyabyo cyo gukoresha PrePex. Ntabwo bandoze. Mugiye nayo maze gusira mu Rwanda nta bubabare nahuye nabwo. Oya, ntago nigeze mbabara rwose. Aba nabikangurana n'abagenzi banjye. Nta nicyo bikubangamiraho mu kazi gasanzwe urakora bisanzwe. Ku munsi nshobora gukorera abakiriya 50 kubera ko ari uburyo bwihuse kubukoresha butwara igihe gito. Njye byaranshimishije cyane kuko akibingezaho akambwira n'uburyo yababigenjeje nabyakiriye neza numva ari ibintu byiza cyane. Njya kumenya PrePex nabikanguriwe na mugenzi wanjye wari waraje hano arabikorerwa hano kwa muganga. Ya nanye mpitamo kuza kwa muganga kugira babinkorere. Bamaze kunkura impeta maze kwisiramiza. Nabonye ari ibintu byiza byamfashe no gukora isuku nkumva isuku yagenze neza nta kibazo rwose. Nukora imibonano nkabona biroroshye nkandi nkatari nka mbere. Mu gihe yari afite impeta namurwaje nyine nk'umurwayi wanjye ndabyashyira nta kibazo nigeze mbigiraho na gito. Mbona nanjye najya mbishishikariza n'abandi bavandimwe b'abadamu nkanjye kugira ngo bajye babwira abagabo babo ko nta kibazo bifite. Uburyo bw'iyo meta cyangwa nuko byagenze gye nabonye mbese bifite itandukaniro kuko bibasha kugenda neza no mu buryo bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Cyiza cya PrePex nabonye narayikoresheje aho nyikoreshereje ubu ngubu maze kuzana abantu 20 bose ku giti cyanjye. It's good. If you are doing for HIV prevention, such as PrePex and male circumcision, here they are preventing patients to get infected with up to 60% protection for HIV. So if they have country free from HIV, it's good for countries and for me who is giving care to those patients. Narabyishimiye kuko nanabishishikarije n'abandi bagenzi banjye duturanye. Nabonye ari igikorwa cyiza cyane cyane hakoreshejwe PrePex. Twishimiye gusiramurwa hakoresheje PrePex. PrePex.